Undi munsi, andi mahirwe. Nanone kandi nkuzaniye umutungo mwiza, ikibanza cyiza cyane kiri muri site yitwa Turaneza. Aho ngaho bahita mu Birembo. Ni site nziza nk'uko uri kubibona, ikunzwe. Hakaba havumbutsemo indi mari, ikindi kibanza cyiza cyane kiri ahantu heza cyane, hafite view nziza cyane. Ni ahantu wakwishimira gutura. Akarusho ni ikibanza kinini, kubera ko iki kibanza ngiye kuguha ku mafaranga makeya cyane. Nk'uko uri kubibona muri screen yawe, ni miliyoni 50 zonyine. Ntabwo ari ikibanza kimwe, ni ibibanza bibiri, kubera ko hafite ubuso bwa metero kare 604. Urumva yuko harimo ibibanza bibiri. Ni ibibanza bibiri bikora ku mihanda. Hari umuhanda wo hepfo kuri iriya kadasiteri, hakaba n'uyu muhanda ngewe ubwanjye mpagazemo. Ni ikibanza kiri hagati mu nyubako, kubera yuko iruhande nk'uko ubibona hari inyubako zigiye zitandukanye, harimo ama etaje ndetse n'amakadasiteri. Iki kibanza rero, iyi mari ifite icyangombwa cyayo kirahari cyihariye. Ni ukuvuga yuko mukimara kugura uhita ukorerwa mutation ako kanya, ubu buso bwose 604 bugahita bukwandikwaho. Nimba ushaka iki kibanza, niba wifuza gutura muri Tura Neza, nyandikira kuri iyo nimero ureba muri screen cyangwa se umpamagare, iki kibanza nkikugezeho. Nimba uri umukomisiyoneri, nawe bikore gutyo, nyandikira kuri WhatsApp cyangwa se umpamagare, cyane cyane niba ufite umukiriya, nkubwire deal, nkubwire uko gahunda y'iki kibanza imeze, hasigaye ubundi ibintu birusheho kugenda neza cyane. Ku batazi site ya Tura Neza, iherereye mu Birembo, kaburimbo irahagera, ahantu hose harimo imihanda myiza cyane ya site. Ijisho riraguha, urabona ko abandi nabo bageze kure site bayubaka. Nimba kandi nawe ufite umutungo utimukanwa, cyane cyane inzu, ikibanza, cyangwa se niba ufite umutungo wimukanwa nk'imodoka, nawe nyandikira kuri iyo nimero, hanyuma ubundi umutungo wawe tuhuze n'abakiriya aho bari hose ku isi. Nsoza, reka nkubwire ko iki kibanza gifite view nziza cyane, kubera ko iyo ndi hano mba ndeba neza mu mujyi i Remera, dore ngiriya sitade, mba ndeba neza Kimironko, mba ndeba neza ahantu hose Dekiveri, mba ndeba neza ahantu hose za Masaka, hose mba mpareba. Aha ni kuri Dekiveri, ni Kinyinya, hariya hakurya ni i Remera no mu mujyi, ndetse mba ndeba neza cyane aho bita i Masizi na Zindiro. Urabona ko iki kibanza kiri ahantu heza, hafite view nziza cyane.